Yesu ashimwe bene data turabasuhuje mu izina rya Yesu. Tugiye kwinjira mu mwanya nanone w'ijambo ry'Imana. Tugiye kubaganiriza ku ijambo rivuga ku rukundo. Abantu bakeneye gukundwa ariko bakeneye no gukunda abandi, cyane cyane bagakunda Imana. Tugiye gusaba ijambo ry'Imana mu kanya gatoya, ariko saba umukozi w'Imana madamu abanze asenga Imana. Reka dusenge. Mwami Imana yacu, uyu ni umwanya mwiza, umwanya w'ijambo ryawe, ni umwanya dukunda, ni umwanya twubaha, ni umwanya w'ingirakamaro tujemo duciye bugufi. Mwami Yesu, dusaba imbabazi z'ibyaha byacu kugira ngo amakosa yose tubonaho Yesu, kuko ntacyo gihishwa, ibyo ubona byatwanduje, ibyo ubona utishimiye. Mwami Yesu, ibyo bikurweho n'amaraso yamenekeye ku musaraba w'i Golgota aka kanya, kugira ngo tugaragare twerejwe uyu murimo wadutoranirije. Ni umurimo mwiza, ni umurimo dukunda, ni umurimo twubaha, ni umurimo tunezeza. Ubwo rero turinginze ngo ukimara kutweza no kudutunganya uzubane natwe muri uyu mwanya, abaye uvuga bari usobanura ijambo ryawe, twebwe tukubere ibikoresho. Mwami Yesu, ni ukuri tunyuzemo icyo ushaka kuvuga, kandi ubwoko bwawe bufashwe, natwe dufashwe, kuko twese biratureba. Ijambo ryawe twese riratureba, ijambo ryawe twese turarikeneye, ijambo ryawe ni ibyo kurya by'ubugingo, ijambo ryawe mwami ni ingirakamaro, ijambo ryawe ni itabaza, ijambo ryawe ni ryo rituyobora, ijambo ryawe ni ryo ritumurikira, ibyo ritwereka ibyo ushima n'ibyo ushaka. Ngwino rero ubwire ubwoko bwawe mwami, duteze amatwi, imitima yacu ifungukire kukumva no kugushaka kurushaho Mana, kugira ngo tubashe kubaho nk'uko ushaka kandi nk'uko wateguye. Urakoze rero, ngwino ufate umwanya wa mbere hano, twebwe duce bugufi, icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Urakoze gusenga. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana tudatinze. Turakoresha umwanya mutoya ariko uhagije kugira ngo abantu babashe kumva icyo Imana ibashakaho uyu munsi. Amagambo tugiye gusoma mu kanya baratubwiraho dusomerwa nyine ubwo ni amagambo yavuzwe na Yesu, kandi ni amagambo afite imbaraga, afite icyo asobanuye gikomeye, cyane cyane mu bantu b'iki gihe. Abantu b'iki gihe mu by'ukuri abantu benshi bafite aho basengera, bafite amadini, bafite amatorero basengeramo. Hari ibyaha abantu benshi basa nk'aho bashoboye gutsinda, n'abandi bagasoma muri bo ko ntabyo bagikora koko. Ariko icyaha cyo kudakunda, urukundo ruke, ntabwo umuntu apfa kukibona mu wundi mu buryo bworoshye, kuko ni ikintu kiba mu mutima utabona inyuma. Kuko abantu benshi baretse ibyaha, ntibica, ntibiba, ibintu ntibanasambana, ntibarwana, ariko ugasanga mu mitima yabo babuze ikintu cyitwa urukundo. Urukundo ruke, kudakunda, tugiye kubona ko ari ikintu cy'ingenzi burya babahushije. Kuko Yesu uko abisobanura, aravuga ko urukundo rubumbye ibibiliya yose. Kuko tugiye kubisomerwa, reka dusabe umukozi w'Imana asome. Asoma ahantu hari ugiye kutubwira mu kanya gatoya. Ahambere ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice ni 22. Turahera ku murongo wa 34 tugeze ku murongo wa 40. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo itegeko rirusha ayandi gukomera. Ariko abafarisayo bumvise yuko yatsinze abasadukayo, bakananirwa kumusubiza, bateranira hamwe. Umwe muri bo w'umwigishamategeko amubaza amugerageza ati, "Mwigisha, itegeko rikomeye mu mategeko ni irihe?" Nawe aramusubiza ati, "Ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose." Iryo ni ryo tegeko rikomeye ry'imbere. Ni rya kabiri rihwanye na ryo ngiri, ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Muri ayo mategeko yombi, amategeko yose n'ibyahanuwe ni yo yuririraho.
reka dusome no muri Matayo naho nanone ibice birindwi Matayo karindwi umurongo umwe wa cumi n'ibiri yaranditse ngo nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose muba ariko mubagirira namwe kuko ari kuko ayo ariyo mategeko n'ibyahanuwe twakira ijambo ry'Imana amen amen kuko ayo ariyo mategeko n'ibyahanuwe ubundi iyo bavuga amategeko akenshi uhita wumva Mose yego kandi yumvise Mose uhita wumva ibitabo yanditse itangiro kuva abalewi kubara gutegeka kwa kabiri bitanu ibyo ngibyo ni ibitabo bita Pentateuque cyangwa se ibitabo Mose yanditse ni bitanu hanyuma hagakurikiraho iby'abahanuzi mu byukuri iyo Yesu avuga yavuga amategeko ya Mose n'ibyahanuwe abashaka kuvuga mu byukuri ibyanditswe byose nubwo nyuma haje kuza isezerano rishya ariko mu byukuri byose bikubirwa hamwe haza amategeko ya Mose kakaza n'ibyahanuwe byose urebye ubwo ni bibiliya yose bivuzwe Yesu asobanura ijambo urukundo yasobanuye yuko bigomba gukorwa mu buryo bubiri gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe ibyo bintu byombi Yesu yavuze ko ibyanditswe byose ariho bishingiye ni ukuvuga ngo wabyubahirije wakunze Imana ugakunda na mugenzi wawe byose waba wabyubahirije ni ukuvuga ngo ikiruka amategeko uba wagishoboye noneho Yesu asobanura ukuntu bigomba kugenda uburyo bwo gukunda Uwiteka Yesu yarabisobanura avuga ati ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose urumva ko ntaho ubushigaje kuko ushyizemo umutima wawe wose mu gukunda Uwiteka ni ukuvuga ngo ibijyanye ni n'umutima bijyanye n'ibikubamo byose ubwo ngubwo byaba byakunze Uwiteka numva ngo Uwiteka yajya afata umwanya wa mbere ibindi bikaza nyuma bityo ukaba weguriye umutima wawe Uwiteka umutima bivuze byinshi ibikubamo ibyo byose wabyeguriye Uwiteka ubugingo nabwo numva ngo hazamo nanone ntibijya gutandukana cyane ariko hazamo amarangamutima yawe ibyo wumva ushaka gukunda kurusha yenda ibindi ibyo bintu byose nabyo bije none ariko bigasanga Uwiteka ariwe ufite umwanya wa mbere muri wowe ariwe ukundisha ubugingo bwawe bwose numva ko Uwiteka mu by'ukuri aba ahagaze neza mu bugingo bwawe none haje ubwenge hakaza imitekerereze cyangwa se mind yawe mbese uko ukuntu utekereza mu buryo butandukanye Uwiteka yaje afite umwanya wa mbere muri ubwo buryo nuba ko Uwiteka abahagaze neza muri wowe mu buryo bwuzuye ubwo rero Yesu aravuga ngo ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose hanyuma ukundisha Uwiteka ubugingo bwawe bwose hanyuma ukundisha Uwiteka ubwenge bwawe bwose mwene data nuha Uwiteka umutima wawe wose ukamuha ubugingo bwawe bwose ukamuha ubwenge bwawe bwose ukayimukundisha kurusha ibindi byose uzaba wabashije gutunganya itegeko rya mbere muri aya ngaya abiri twabonye ryo gukunda Uwiteka hanyuma Yesu aravuga nanone ati iryo tegeko rikomeye ni ryo ry'imbere niryo ribanza atariko hari n'irindi rya kabiri rihwanye naryo urumva ko yaravuze ati nubwo ari irya kabiri ariko naryo rihwanye rihwanye n'irya mbere ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda mwene data ukunde wa wundi nk'uko wikunda ukunde wa wundi mugenzi wawe ni nde mugenzi wawe
nuri yagene uwo nguhise utekereza uwo muntu niwe mugenzi wawe umukunde nkuko nawe wikunda ukunde mugenzi wawe wawe nkuko wikunda Yesu avuga amagambo yarazi ko umuntu wese yikunda avuga ati nzi ko umuntu wese yikunda nta muntu wiyanga nta muntu wa nta muntu wakwitera icyuma nta muntu wa kwima kurya shonjura urarya nta muntu wakwigambanira nta muntu wakwivuga nabi nta muntu wa washakuruzi bwo kuzanywa nta muntu wakwicira umwana nibyo nabayeho wenda ariko ni kangire cyane nta muntu mbese wabuze undi amahirwe wakwibuza amahirwe nta muntu wababazwa nuko abonye umugisha nta muntu wababazwa nuko yujuje inzu nta muntu wababazwa nuko abonye idiporome yo hejuru cyane yenda nta muntu wababazwa nuko abonye viza yo kujya hanze nta muntu wababazwa nuko bamuvuze neza ibyo bintu wumva byagushimisha byifurize wa wundi hari umuntu uriya utekereza we hari umuntu wumva hari umuntu utakujyamo hari umuntu wumva atakujyamo hari umuntu wumva atagira ibyiza hari umuntu wumva atagubwa neza hari umuntu wumva abana be batagira sigise ngo bagubwe neza bige bamererwe neza hari umuntu wumva atakwambara ngo aberwe hari umuntu wumva atabona amahirwe hari umuntu utifuriza ibintu byiza hari umuntu wumva yapfa hari umuntu wumva atabaho hari umuntu wumva hari umuntu wifuza ko wamubona arwaye yarembye hari umuntu wumva hari umuntu wumva utishimiye hari umuntu wumva atakujyamo hari umuntu wumva wifuza ko abandi bakwanga hari umuntu wumva utakwifuza ko abandi bamuvuga neza hari umuntu wumva wa muntu yenda yaraguhemukiye kuko birashoboka cyangwa se ntiyenda yaraguhemukiye byombi birashoboka ariko uwo muntu niwe yesu ari kuvuga ngo ukunda uwo muntu rero uwo nguwo wijunditse uwo muntu utifuza ko amererwa neza kuri iyi si uwo muntu wumva utashaka kubona uwo muntu ubona ukumva utamusuhuza ugaca hariya kugira ngo utangure ngo umusuhuze uwo muntu ugenda ubwira abandi ngo kanda kamu munyagire ni umuntu mubi kanda kamu mwari kandi nta n'ikibenda yagukoreye uwo muntu yesu ari kuvuga ngo ukunde uwo muntu nk'uko nawe wikunda mu yandi magambo yesu ntabwo ashaka kugira umwanzi yesu ntashaka ko ari umuntu wanga niba ufite umuntu wumva udakunda uyu mwanya iri jambo ni iryawe ihane kuri iyi si niba hari umuntu mushobora kuba muri kumwe ashobora kuba ari mu gihugu utuyemo ashobora kuba aba mu kindi gihugu ashobora kuba ku wundi mugabane w'isi ashobora kuba asengera muri itorero mushobora kuba munasengana uwo muntu ashobora kuba sinzi ariko uwo muntu wumva ko yaguhemukiye uwo muntu wumva ko udakunda kandi nta n'icyo wenda gutwaye uwo muntu yesu ari kuvuga ngo umukunde nk'uko nawe wikunda ibyiza wifuza ko bikuzaho niho twasomye handi uwo muntu nawe ubimwifurize mwifurize ko abona ibyo kurya muri iki gihe cya korona virusi mwifurize ko abana be babona icyo kurya muri iki gihe abantu bari muri guma mu rugo uwo muntu mwifurize ibyiza mukunde nk'uko nawe wikunda ubwo nashatse gusobanura mbese itegeko amategeko abiri yesu yavuze ariko mu by'ukuri nubwo yavuze ari amategeko abiri ngo ukundishe uwiteka imana yawe n'ibindi hanyuma akavuga ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda ubwo urumva ni amategeko abiri gukunda imana no gukunda mugenzi wawe ariko byose ushatse wavuga ko itegeko rikubiye muri ibi byose ni urukundo gukunda wabishoboye ijuru ryaba ari iryawe reka mbabwire
nta kristometre dufite nta gipimo gipima ubukristo bw'umuntu dufite nta gipimo dufite cyakwereka ko umuntu akijijwe kuko arabishushanya ukagira ngo ni marayika kandi mu mutima we nta rukundo afite hari n'abandi bantu ubona ukagira ngo ntibadakijijwe kuko guca imanza kwacu tubona bibujijwe ubundi ushobora kwibeshya ku muntu ukavuga ngo uriya muntu ntabwo akijijwe nabyo ni ikosa kuvuga ngo uriya ntakijijwe ndamuzi nguriya ntakabigishe ntakizwe uriya uriya ntimuzamuyoboke ntimuzasengane nawe ntabwo akizwa uriya ntimuzajya mu itorero rye ntabwo akizwa ibyo bintu turabibujijwe ubwo mu yandi magambo mu by'ukuri nta gipimo cy'ubukristo dufite ariko igipimo turamutse tukibonye igipimo cy'ubukristo nyakuri ni urukundo kuko urukundo rujya hahandi ruba hahandi utabasha kubonesha amaso kandi imana yo ntabwo ireba inyuma kuko hari abantu bazi gukora ibintu byiza inyuma bakaba nice ku bantu benshi bakaba abantu rwose b'intangarugero imbere inyuma y'abandi abantu bakaba bavuga ati sha kana karakijijwe rwose ariko imbere imana ivuga iti nubwo igira kureka imbere mu mutima we nta rukundo abantu benshi babuze urukundo abantu babuze urukundo mu nsengero dusengeramo abantu babuze urukundo bitwa abakirisito abantu babuze urukundo bitwa abakozi b'imana bararwanyana barasebanya umuntu wese nta abakozi b'imana abantu bakijijwe icyaha kiri mu bantu bakijijwe kuko umaze kubibona njyewe kuko ibindi basa nk'ababyihana cyangwa se bakagerageza kubyitwaramo neza kugira ngo badatakaza imyanya bafite mu nsengero zabo cyangwa se mu madini yabo bakitwara neza inyuma ariko ikintu abantu babuze n'abakristo babuze abenshi uko ntekereza si uguca imanza ariko ntekereza ko urukundo ariko ikintu kigoye abakristo n'abandi bantu muri rusange kuko urukundo ntabwo rubonesha amaso ushobora guhisha abantu ko ubanga ushobora guhisha abantu ko bafite ishyari ushobora guhisha abantu ko hari ibyo wagaya hari abantu bazi kugira fesi nziza kugira mu maso hakeye akaba umuntu ukeye mu maso ariko imbere bicika hari abantu bazi kureba uko batameze akakureba neza kandi yumva yaguhitana ukagira ngo ni umuntu ugukunze kandi yakwica akagira ngo ni umuntu ugukunze kandi agende akakuvuga nabi akagusebya akaba umuntu mbese ureba inyuma ukabona ni umuntu mwiza ariko imbere nta rukundo rero imana ibona neza abantu uko bateye haba inyuma haba imbere ubwo rero nashaka kuvuga ko nubwo nta gipimo cy'agakiza twabona ngo dupime umuntu tumenye uko akijijwe ariko ikintu kitwa urukundo nicyo gipimo nyakuri cy'umuntu uko akijijwe cyangwa adakijijwe kuko imana ubwayo ni urukundo imana ni urukundo iyo wakunze uba wabaye umwana w'imana wuje ibyangombwa kuko imana nayo ubwayo ni urukundo imana yacu ni urukundo iyo wakunze imana ugakundana na mugenzi wawe uba wagize umutima nk'uw'imana uba wagize umutima imana ishaka wagize umutima wa wundi nk'uko imana yavuze ngo mbonye umuntu ufite umutima uhuje n'uko nshaka imana yavugaga dawidi ngo dawidi tutazi nk'ingero zimwe na zimwe muzi ko sawuri yamuhigaga umwami sawuri yaramuhigaga noneho igihe kimwe dawidi ari guhunga sawuri noneho sawuri nawe sawuri ari guhiga dawidi noneho sawuri ageze arananirwa yumva akeneye kuruhuka gatoya ajya mu buvumo ageze mu buvumo n'aho bari kumwe bamurinze abasirikari barasinzira bose dawidi nawe aza ashakisha aho yarambika umusaya kuko yumvaga nawe ananiwe kwirukanka imisozi n'ibyo bihuru byose nawe yinjira muri bwa buvumo sawuri arimo agira ngo arebe ukuntu yaruhuka nawe aruhuke gatoya sawuri aruhuke mbese agira agatotsi nawe agezemo asanga sawuri arimo n'abasirikari bamurinze sawuri ubwo n'ibitwaro by'inda yari afite byose n'iki n'abasirikare bari kumwe basinziriye ubwo n'intwaro zabo ubwo ziri kumwe nabo nyine noneho dawidi abona sawuri asinziriye abasirikare ba dawidi baravuga ati ngo rero dawidi wihaye kugira umutima mwiza wihaye kuba umuntu w'imana cyane wihaye kuba umuntu w'umukiranutsi cyane turakuza ubu ngubu ugiye kureka turagusaba we ntumwice reka twebwe reka umwe aravuga ati reka ngewe musogote uyu sawuri watuzengereje tumaze igihe twirukanka muri ibi bihuru byose tumaze igihe dushaka ku buryo twahunga uyu muntu none dore tumuguyeho arasinziriye reka umwe aravuga ati reka ngewe mwice dawidi ati nzi ko dawidi utamwica ariko nzi ku rukundo rwawe n'umutima wawe mwiza wabona utishe sawuri ngewe reka mwicire rwose dawidi atoye ati
ntutinyuke kurambura ukoko uwo Imana yasize amavuta. Amina. Ubona umutima w'urukundo. Amina. Umutima ukunda umwanzi wawe, umutima ukunda umuntu ushaka kwica. Hari abantu benshi babahiga abandi, ariko abenshi babonye umwanya barabi nibo bapanga aho bati yampigaga none ubwo mubonye reka mwice. Ariko David yavuze ati nubwo njyewe Sawuli yahigaga ariko ntabwo namwica. Ntabwo namwica kuko uyu nguyu Imana yamusize amavuta. Urumva harimo ikintu cy'urukundo kugeza aho akunda umuntu ushaka kumwica. Ubwo Imana yavuga iti ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. David yavuze ati nubwo ngo yashaka kunyica ariko njye nk'uko ntakwiyica nuwerekane ne kumwica. Amen, amen. Aya magambo ni amagambo akomeye, ni amagambo umuntu yavuzeho wasanga ari amagambo yafata umwanya munini, ariko Yesu yasoje hepfo avuga ngo amategeko yose ya Mose n'ibyahanuwe byose bishingiye ku rukundo, bishingiye gukunda Uwiteka no gukunda mugenzi wawe. Ndetse rero nawe Yesu yavuze ngo wako wavuga gute gukunda ukunda Imana utabona udakunda mugenzi wawe muri kumwe ubona n'amaso yawe. Mu by'ukuri nukunda mugenzi wawe igihe muntu uzaba wabikemuye urebye uzaba wabikemuye, kuko gukunda mugenzi wawe bigaragaza ko n'Imana ubwayo wayikunze. Ariko noneho dushingiye ku ijambo nyine twasomye uyu munsi, ukundisha Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Ukunde wa wundi, ukunde wa wundi wumva atakurusha titre, ukunde wa wundi wumva udashaka ko agejeje nengo abantu bamumenye, ukunde wa wundi wumva ko atagubwa neza, ukunde wa wundi wumva atagira sigise, ukunde wa wundi wumva utifuza no kumva mu matwi yawe, ukunde wa wundi wirirwa usebya hirya no hino, wa wundi wirirwa uvuga hirya no hino umwangisha abantu, mukunde. Ijambo ry'Imana ravuga ngo ukunde Uwiteka ariko ukunde n'uwo nguwo kandi nk'uko wikunda. Amen, amen, amen. Reka nanjye ngire icyo mvuga. Yes. Ijambo ry'uyu munsi rirakomeye. Ijambo ry'uyu munsi rirakomeye kuko ijambo urukundo ni ijambo rikomeye, ni ikintu dusabwa ariko mu by'ukuri kitoroshye. Kuko mu bihe duhagazemo urukundo rwarakonje, ibintu byahinduye isura. Ariko icyo mvuga kandi mpamya ni uko ijambo ry'Imana ryo ridahinduka. Ijambo ry'Imana ntabwo rihinduka, uko byamera kose urukundo turarusabwa. Turasabwa urukundo kuko ijambo ry'Imana ribivuze kandi ni ngombwa. Ngo ni nacyo kizamenyesha nyine abatubaha Imana, ikizamenyesha ko turi abana b'Imana, ko turi abigishwa ba Yesu, nuko dukundana. Noneho urwo rukundo rero tukarwagura rugasakara rukagera no mu bandi. Mu by'ukuri urukundo ni ngombwa kandi bo abantu bibaza ibintu byinshi cyane, bibaza ibintu byinshi cyane. Hari igihe umuntu mu by'ukuri aba yumva yakiranuka akumva ndetse yagira n'urukundo, ariko noneho muri we hakabamo intambara. Hari ikibazo kivuga ngo nakunda umuntu gute kandi njyewe anyanga. Icyo ni ikibazo kandi koko gikomeye. Umuntu aranyanga, umuntu arandwanya, umuntu arampemukira amanywa nijoro, ndabibona njyewe namukunda gute? Icyo ni ikibazo umuntu wese yakwibaza, kandi ni ikibazo mu by'ukuri gifite ishingiro. Kuko turi abantu, ni ikibazo gifite ishingiro. Ariko reka mbabwire, uru rugendo tujya mu ijuru ni urugamba, kandi ijuru rizagibwamo n'abaneshejwe urugamba. Niyo mpamvu rero bisaba ngo turwane iyo ntambara kandi tuyitsinde. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana riravuga ngo mu rwawe ruhande, mwene data mu rwawe ruhande gerageza. Yes, mu rwawe ruhande gerageza urwane iyo ntambara, noneho uneshe, ugire urukundo, ukunde na wa wundi utiyumva nk'uko umukozi w'Imana yabivugaga. Noneho mu rwawe ruhande wumve umutima wawe uratuje. Nigeze mbivuga, Yesu ajya gusubira mu ijuru yadusigiye amahoro, aravuga ati mbahaye amahoro. Yarazi ko amahoro tuyakeneye, yarazi ko amahoro ari ikintu cy'ingenzi. Mwene data, iyo muri wowe harimo urukundo uba ufite amahoro.
ariko ya muri wowe hariho harimo umuntu wanga harimo umuntu ugendana harimo umuntu udashaka ntabwo ayo mahoro ya Yesu abarimo kubera ko muri wowe uba warishyizemo ikintu kikubuza amahoro mu byukuri udakunda umuntu iyo udakunda umuntu ntabwo umwifuriza ibyiza mind yawe imuhoraho ibitekerezo byawe bimugarukaho kenshi ugasanga aragutwara n'umwanya ugasanga imishinga yawe aranayibangamira ugasanga ibintu byawe byose ntabwo bigenda mu murongo kubera ko hari umuntu mu byukuri wihariye ubuzima bwawe mwene data uburyo bwiza bwo kwikuramo uwo muntu ni ukumukunda ukumva nta kibazo ufitanye nawe ukumva nta rubanza ufitanye nawe yabera guhemukiye ukamubabarira ukumva muri wowe uri amahoro njyewe nabonye ibyo bintu bifasha kandi ni nabyo kuri ukamukunda ukumva nta kibumwifuriza nta cyagumwifuriza nta kintu kimutekerezaho ukamuha amahoro nawe ukagira amahoro urukundo ni ikintu gikomeye cyane urukundo turwitoze ikintu nkundira imana babivuze bavuze ko mu byukuri hari ibintu bidapimishwa amaso uru rugendo tujya mu ijuru ubu Kristo bwacu ntabwo bureberwa inyuma ntabwo ushaka kureba umuntu uvuge ngo uyu ni umukirisiti ijana ku ijana oya kuko ntabwo uzi biri mu mutima we njyewe rero ikintu nkundira imana ni uko imana ireba mu mitima yacu imana izi imigendere yacu niko ijambo ry'imana rivuga izi imihagurukire yacu izi imitekerereze yacu izi imikorere yacu izi imyumvire yacu izi ibyo tugambirira mu mitima izi ibintu dutekereza izi ibintu dukoraho ubushakashatsi izi ibintu byatwihariye mu by'ukuri imana iratuzi burya rero iyo ushaka kugira amahoro cyane ureba imana ntabwo ureba abantu kuko ushobora no kurwana urwo rugamba rwo gukundwa kubona abantu n'ibyo byose ariko abantu ntibabibone bakagufata rwose kuri feke bakagufata nk'umuntu udafite icyo uvuze ntihagire n'agaciro ko rero ikintu nkundira imana kandi muri uru rugendo tugana mu ijuru nkunda imana kwitareba nk'uko abantu bareba nkunda imana kwireba mu mitima nkunda imana kwizi byose ari nayo mpamvu umuntu yagakwiye kujya agerageza agakora ibyo imana ishaka kuko iramubona imana niyo ikureba urugamba urwana imana niyo irureba intambara zawe imana niyo izizi urukundo ugira imana niyo irubona ntabwo ari abantu imana niyo irubona imana ireba mu mutima njyewe rero ahantu ndahakunda cyane ahantu hama imbaraga ahantu hakama gukomera mu bukristo ahantu hakama gukomera mu rugendo rujya mu ijuru kuko nzi ko imana imbona imana irambona haba ndi kumwe n'abantu imana irambona haba ndi njyenyine imana irambona ni ukuvuga ngo ibyo dukora byose imana irabibona ni ukuvuga rero ngo ubukristo bwacu ureba imana ko ikubona mu byo ukora byose ubundi urwana urugamba rwo kugerageza kuyikunda ushakisha uburyo ukunda imana kurushaho ushakisha uburyo ukunda abantu kurushaho bishakisha uzi ko imana ibireba kandi imana izakugororera utitaye ku bantu utitaye ku rucantege hari n'ibyo uzakora abantu babihinyure hari n'ibyo uzakora kujya ko ari ukwirata hari n'ibyo uzakora kujya ko ari ukwigaragazwa reba imana mwene data imana imbona gute umutima wanjye imana iwubona gute ibimbamo ari ibinyanduza ari uburyo ndwana urugamba uburyo ngerageza kwihana no kwiyeza ku gato na kanini ibyo byose imana niyibireba mwene data mugire urukundo imana irabibona imana irabizi imana ijya ibona urwana urugamba rwo gukunda rwana intambara yo gukunda abandi rwana intambara yo kubagirira neza rwana intambara yo gukurikiza ijambo ry'imana imana ibaha umugisha bene data amen reka dusenge imana mwami imana turagushimye kuko iri jambo ni ryiza ijambo rivuga urukundo ni ryiza kuko ibintu byose ngo bizashiraho hasigara urukundo ubwo rero kubera ko mwami waduteguyeho kuzaba heza mu bwami bwo mu ijuru aho tuzarangwa n'urukundo rusesuye aho tuzagaragariza urukundo rwa rusesuye mwami ni ukuri uduhe kwitoza kugira urukundo tukiri no mu isi tugire urukundo dukundane dukunde bene data dukunde abantu bose tugambirire gukora neza imitima yacu mwami
wihe kurangwa n'urukundo kuko tuzi kureba byose uri imana itagira ikihishwa mitima yacu urayizi ibiba murabibona mana uduhe kureba aho hantu no kuhatekereza igihe cyose kuri imana ireba byose ijisho ryawe rireba hose igihe cyose ijisho ryawe riratubona uduhe kurangwa n'urukundo uduhe kurwana urwo rugamba mu byukuri ntabwo rworoshye aho isi igeze ntabwo byoroshye kurangwa n'urukundo birakomeye ariko mana utwambika imbaraga utwambike imbaraga udushoboze kugukunda kurushaho udushoboze gukunda bagenzi bacu kurushaho mana ubiduteremo isi irabikeneye mu gihe cya none urakoze rero kugiye kubikora ngaho herekeza ijambo ryawe abantu batere mu rukundo mana n'ukuri ugira icyo ukora kandi ukireme abantu imitima ihinduke mishya abantu bagira aho bava naho bagera abantu bagira indi ntambwe batera n'ukuri abantu bagira urukundo urakoze kugiye kubikora urakoze kugiye kwihesha icyubahiro byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Imana ubiye migisha amen amen amen.